Yasashimwe bene data. Turabasuhuje inshuti zacu. Mwese turabakumbuye, tuba tubakunze cyane. Turasuhuza inshuti zacu muri Afurika, abari mu Rwanda turabasuhuje mu izina rya Yesu. Turasuhuje inshuti zacu I Burundi. Turasuhuje inshuti zacu muri Congo. Turasuhuje inshuti zacu mu bihugu bitandukanye bya Afurika. Hanyuma tukambuka tukaza mu nshuti zacu I Burayi turabasuhuje mu izina rya Yesu turabasuhuje muri Australia turabasuhuje muri Asia turabasuhuje muri Canada turabasuhuje muri Amerika nshuti zacu mwese aho muri mwese mudukurikiye turabasuhuje mu izina rya Yesu Amina Imana ibahe imigisha Amina tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana ijambo ryiza cyane byo kurya by'umwuka reka tubyinjiremo tubanje gusenga gusaba gusenga Imana hanyuma tubone gutangira reka dusenge turagushimye mwami Imana yacu turaguhimbaje kuko ugira neza uri Imana y'urukundo rwinshi uri Imana y'imbabazi Imana itwitaho Imana nziza turagushima rero kuba turinze tukaba tugeze kuri aya masaha turi bazima tumeze neza Mana turabigushimiye tugeze mu mwanya mwiza umwanya w'ijambo ryawe wa mwanya dukunda wa mwanya twubaha wa mwanya twungukiramo turagushima rero Mana kutugejejemo kandi tugusaba kugira ngo uze ubane natwe muri uyu mwanya mbere na mbere ubanze twese udutunganye utwereze uyu murimo Mana waduhamagariye kuko ni umurimo wera niyo mpamvu umwami natwe iyo tujemo kuwukora tuba dusaba kwezwa kugira ngo udutunganye utubabareho twakiraniwe hose Mana udukureho ubwandu bwose umwanza wa yaradushyizeho kugira ngo uyu murimo tujye tuwukora amaraso yatwejeje kuko ari umurimo wera urakoze rero Mana ngwino ufata umwanya wa mbere hagati muri twebwe ari uvuga ari usobanura ijambo ryawe Mana kuko ijambo ryawe nyine ni ufite ubusobanuro bwaryo kandi ntabwo rijya rimanukira ubusa iyo umunsi ndabizi ko rifite icyo rishaka kubwira twebwe abumva kugira ngo kandi tujye twumva kandi twumvire ngaho rero ijambo ryawe mwami uriherekeshe imbaraga zawe mwuka wera akomeze kubisobanurira abantu kandi nukuri abantu nimwumva ijwi ryawe ntibirangira imitima ngaho rero ngwino uvuge kandi utegeke byose mwami bibereho kuguhesha icyubahiro twebwe duciye bugufi nk'ibikoresho byawe turiyoroheje icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen uraguze cyane gusenga amen tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana turasoma mu Bakorinto ajya kutubwira hariho hanyuma uhita unasoma hanyuma tubone kusobanura Abakorinto ba mbere Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice ni icya mbere umurongo ni uwa 18 n'uwa 19 umutwe w'amagambo handitse ngo uburyo ubwenge bw'Imana bunyuranye n'ubwisi ijambo rye ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa amen amen ijambo ryiza cyane yego ni ijambo mbese iri jambo navuga ko rifite bibiliya yose ribumbye bibiliya yose harimo ubutunzi muri iri jambo mbese bibiliya yose navuga ko ishingiye kuri iri jambo kuko haje nk'umusaraba haba hajemo ibanga rikomeye ry'Imana umusaraba umusaraba wa Yesu umutwe w'amagambo avuga ngo uburyo ubwenge bw'Imana bunyuranye n'ubwisi cyangwa se ubwenge bw'Imana ntawuhuriye n'ubwenge bw'isi imyumvire ku bintu by'Imana itandukanye cyane n'imyumvire ku bintu bisanzwe by'ubwenge bw'isi kuko iby'Imana ntiboneka ntiboneshwa amaso yego ariko iby'isi ushobora kubibonesha amaso ushobora kudemontra ushobora kwerekana imibare ukuntu imeze ukamanuka ukerekana igisubizo
abantu babonaga rwose ukuntu banditse imibare ukabona igisubizo hasi kaga tubyiga muri kera muri geometri ukademontra mbese hanyuma ukaza kwandika hepfo ngo se ce qu'il fallait démontrer uvuga ngo mbese niba nashaka kubereka mu by'ukuri nubwo nanyuze kure ariko nashaka kubereka cyari kigamijwe cyari iki urumva ni uburyo bufatika bugaragara ariko ibintu by'imana ntabwo ushobora kubidemontra nko kudemontra muri geometri cyangwa se mu mibare yindi byo bifite formule yindi niyo mpamvu iyi formule y'umusaraba yagoye satani cyane kugeza n'uyu munsi byaramuyobeye kuko ashyira ubwenge ugashaka kumva umusaraba akoresheje ubwenge uhinduka nk'ikigoryi yerekana ko uburyo bwo kumva ibijyanye n'umusaraba ntawe bihuriye n'uburyo bwo kumva ibijyanye n'ubwenge bw'isi ari nayo mpamvu nyine burya gukizwa ni ugusa nk'aho ubaye umuswa mu by'isi noneho icyo gihe biguha kuba umunyabwenge mu by'imana niyo mpamvu uranga bavuga ngo hepfo urabona ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa ari nayo mpamvu nyine abantu bavuga ko bize cyane ariko bashingiye kuri siyanse gusa imana ibona nk'abaswa hari n'ibyo bakora nabo ubwabo bibagaragaza nk'abaswa ukabona umuntu yarize amashuri menshi cyane mu by'ukuri wamubona mu nzira agenda mwana yanjye ukabona ntiyameshe imisatsi yamwereyeho n'ubwanwa n'amenyo atoga ubisanga kandi yaraminuje ariko ntiyaminuje mu by'imana ariko ngo iyo nzira ngo n'abaswa abagenzi bajya mu ijuru ntibazayiyoba niyo baba batarize iyo nzira ntabwo bayihusha ntabwo bazayiyoba kuko inzira ni nde z'ubundi inzira ni Yesu amina Yesu niyo ari we nzira kandi kuko niko bimeze kandi akaba agufashe ukuboko kuyoba byo ntibishoboka niyo mpamvu Yesu azatugeza mu ijuru amina tuzagerayo mu izina rya Yesu amina ngo ijambo ry'umusaraba harimo uburyo bubiri kubarimbuka ni ubupfu ngo ariko kuri twebwe abakizwa yego ni imbaraga z'imana haleluya amina urumva ijambo ni rimwe ntabwo ari amagambo abiri ijambo ry'umusaraba ni rimwe gusa riba rivuzwe noneho ridekompoze ricamwo abantu ibice bibiri niyo ngo ijambo ry'umusaraba rimanutse bamwe bajya aha abandi bakajya aha ni otomatike niyo ngo niba utaryemera ngo ufite igipande ujyaho niba uryemera ufite igipande ujyamo ijambo ry'umusaraba ngo kubarimbuka turabirangaho niho babanje ni ubupfu niyo ngo ku bantu barimbuka nubwo baba barize gute nubwo baba bari intiti gute nubwo bafite imbaraga zingana gute nubwo baba bafite mbese kubarimbuka iyo iryo jambo ry'umusaraba rimanutse baribona nk'ubupfu babana muri bya bindi by'abandi bayobye bataye umutwe rezaline mantu babandi batagira ubwenge bakora ibindi by'ubupfu mbese ngo nawe ugiye ngo muri bya bindi bariya bahora mu bintu bidasobanutse cyangwa se bidafite icyo bibamariye cyangwa se ni ibintu mu by'ukuri bidafite icyerekezo ni ukuvuga ngo batubona nk'abadafite icyerekezo buruta kirahari ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu bagafata nk'ibintu nonsense bidafite icyo bivuze bidafite icyo bisobanuye bidafite icyo bibamariye rwose ku bwabo ntibashaka no kubyumva kuko kubera ko ari ubupfu ndetse bakumva ubupfu impamvu abantu nyine abarimbuka impamvu bibabera ubupfu ni uko nta gaciro babiha bityo ntibakeneye no kubyumva kuko ntiwakumva ibintu bidafite agaciro ntabwo wakumva ibintu basuzuguye ntabwo wakumva ibintu bidafite icyo bivuze niyo mpamvu ijambo ry'umusaraba rije nyine kuri bo bumva
ari ibintu badashaka kumva mu matwi yabo abantu batumva ijambo ry'Imana barahari badashaka kuryumva batarikeneye badashaka gukinesha channel ivuga ibintu by'Imana oya badashaka kwinjira mu rusengero nyekada batinjira mu rusengero namba batabikozwa abantu badakunda n'abakozi b'Imana aho batanashaka no kumva barabagiye kuvuga bya bindi bari yatu bataye umurongo kuri wano gupfu nduvuga ngo imyumvire yabo mu byukuri ibere ka kwijambo ry'umusaraba nyine ari ubupfu niyo mpamvu ngo biriya ni ibihimbano abakijijwe mujye mwita ngo ibihimbano abakijijwe mujye mwihangana babifata nk'ubupfu ne ariko se niba tuvuga ibintu by'ubupfu ubwo ntiba twita abapfu nyine niba tuvuga ibyo bita ubupfu batwemera niba tuvuga ibintu abarimbuka babona ko ni ubupfu twebwe babivuga batwita iki niba abandi babasazi burabwenge nabo nk'abapfu nabo biriya ni ibintu babahimbiye nabo barabyemera barabacuritse nabo baracurama babazanye ibintu barabishushanya nabo barabikurikira nuko badufata biriya ni ibintu abantu bahimbye ibi bibiliya bavuga ni ibintu abantu bahimbye yesu bavuga ni uwo bahimbye umusaraba ibyo ni ibihimbano bo rero bakurikira ibihimbano nuko badufata nabo rero sibo kuko niba ari ikintu satani atinya yes atinya umusaraba yes bose umusaraba mfite amahirwe hano ndabambaye umusaraba ni kuko nyine impamvu satani atuma abantu babibona nk'ubupfu nuko azi ko uramutse uhasobanukiwe aho hantu uba umucitse burundu kandi ku musaraba wa yesu niho ikibazo cyakemukiye amina ku musaraba wa yesu niho agakiza kabonekera ku musaraba wa yesu niho satani yatsindiwe bose niho byarangiriye ku musaraba wa yesu niho hari ibanga ry'imana ku gakiza k'abantu ubwo rero satani mu bintu yibandaho kurwanya ni ukugira ngo umuntu adasobanukirwa n'agaciro k'umusaraba kuko aho hantu niho hantu hamushegeshe niho hantu hamutsinda niho hantu adasobanukirwa ubwo isezerano rya kera ryari rijagajaga niho yagiye abwira yesu cya gihe ngo wanditswe ngo simbuka mureke baragusama handitswe ngo iki byose hindura umukati ibintu nk'ibyo ariko ahangaha ku musaraba ntashobora gupima nta nubwo abo muri akanwa ngo nta nubwo yawuvuga mu izina kuko umusaraba nyine niba uri mu insinzi ya kirisito niba uri mu insinzi y'ijuru kuri satani niyo irimo insinzi ku bakizwa umusaraba niho hari agakiza kacu iyo twawugezeho tukawufataho tukawugeraho neza tuba twabonye ijuru iyo wirukanse nkunga satani ukawuhungiraho ukawukoraho ukawugeraho ubutsinzi ubunesheje ucitse urupfu ubonye ubugingo ku musaraba niho byose byakemukiye ku musaraba niho hari ipfundo ku musaraba niho dukwiye kuvuga abavugabutumwa mwijya hirya mushakisha mu bitambaro mwijya mu misatsi idefurije n'itadefurije mwijya mu mapantaro n'amajipo ageze hano mwijya mu bitambaro bitegeye hano ku gahanga n'ibitegeye hejuru gato mwibande ku musaraba wa yesu kuko satani icyo ashaka ni uko abantu bavuga ubutumwa bavuga hirya no hino bajagajaga hirya no hino ariko badakomoza ku musaraba mwene data muvuga ubutumwa mwene data pasitori mwene data umukozi w'imana umusaraba nibwo butumwa dukwiye kujyana bwira abantu nushaka ujye hirya uca imigani ugira gute ariko ugushe ku musaraba kuko umusaraba niho satani adashaka kutuvuga satani ntabwo ashaka iryo jambo satani ntabwo ashaka umuntu abumbura akanwa ngo avuge ku musaraba kuko aho hantu haramwishe haramushegeshe ntatsindirwa kuko yesu amaze gutsindira ku musaraba yahise ajya amanuka ajya kwaka satani imfunguzo ntabwo yesu yazimwatse atarava ku musaraba kuko satani yajyaga yataka yesu akamwataka mu butayu akamutega hirya no hino hari aho yavugiye muri petero ngo nyamuneka ntuzajye kuri uwo musaraba satani yagiye anyura hirya no hino ariko yesu ntabwo yari afite uburenganzira bwo kwinjira aho satani aboheye atanyuze ku musaraba
kumusaba niho yafatiye uburenganzira bwo kujya kwa Satani ibyo afite mu ntoki baba ni yaboshye abo Satani yaboheye ikuzimu kumusaraba kuko abantu kuva kuri Adamu kugeza kiriya gihe abapfaga bose harimo na Aburahamu na ba Dawidi n'abandi bose n'abahanuzi bose bari ahantu Satani afite kontrole ariko kumusaraba Yesu amaze kugera ku musaraba amaze kubacungura amina afite proof yuko abacunguye no. Umusaraba Yesu yarapfuye ntabwo kuvuga ngo habaye ikinamico Yesu yarapfuye ku musaraba amaze gupfa amenye amaraso amaze gutanga igitambo amaze gucungura abantu bose uhereye kuri Adamu abamwemeye bose mbere y'igihe abo bose Satani yakiboheye ikuzimu Yesu yarafite none uburenganzira bwo kumanuka akajya akagusangayo Yesu yagiye kubohora abantu avuye ku musaraba yarabifite none uburenganzira ikiguzi cyari cyabonetse kuko Satani mbere y'uko umusaraba ubaho Satani yavuga ati vuleyo Yesu wibeshye usanga aha ngaha kuko ntabwo ufite uburenganzira bwo kuza hano bariya abantu ntacyabacunguye gihari baracyari abanjye dukwiye formule yuko ari abanyabyaha bose ukwiye formule y'ijambo ry'Imana ko bose ari abanyabyaha yewe Satani ndacyafite kontrole kuri bo ubwo ntabwo nsanga aha ngaha ntabwo ufite uburenganzira bwo Imana ni just Imana ikurikiza amategeko Imana ikurikiza Imana n'umucamanza w'ukuri Imana yavuga ati koko ibyo Satani avuga nibyo ntabwo nzabasha kugera hariya muri Sheol ntabwo nzabasha kugera hariya kuko ntabwo ufite uburenganzira bwo kujyayo ariko nimara kujya ku musaraba maze kubacungura maze gutanga ikiguzi nzaba nemerewe nzafite ubushobozi bwo kumanuka nkajyaho Satani ari nkamwaka abantu nkamwaka n'imfunguzo nkanamukubita kana nkamu agatendo Yesu yakoreye hariya kuri Satani ubwo niwe ubizi kuko iyo uvuze umusaraba nyine Satani ahita yinda umushyitsi kuko azi ko ariho habaye imbarutso yuko Yesu amusanga asanga Satani nyine aho yamuhiye abantu yamusanze avuga ati uravuga iki noneho sinamaze kubacungura namaze kubacungura nta jambo kibafiteho nabacunguye ndaje Satani ndaje nabacunguye nta jambo kibafiteho nabacunguye wahabonye mvuye kumusaraba w'icyubahiro hariya wahabonye mvuyeyo aba bantu bose ndabakwatse kuko usabawe nabacunguye nabishyuye nishyuye ibyaha byabo narishyuye umwenda wose ibyo baregaga nta jambo gifite kuri bo nta birego gifite kuri bo amaraso yanjye yahanaguye ibyaha byabo bose biratanaga bose Yesu ati musohoke Aburahamu musohoke Dawidi musohoke Yesaya musohoke abapfuye bose bamwizeye bamwe ngo batambagiye mu murwa hamwe nawe abantu barababonye bose barasohoka ku bwo musaraba amina Satani atinya umusaraba hakorewe ikintu gikomeye nta nubwo yenda dusobanukirwa cyane buriya Yesu na Satani baraziranye buriya Satani yibutse Yesu ahita yibuka umusaraba uko yamanutse mu mbaraga n'ubutware ari niyo mpamvu y'uburyo uvuze uti mu izina rya Yesu Satani baratumva Yesu cyane ntabwo ahita yibuka umusaraba kuko ibyahabereye Satani niwe ubizi kuturusha kuko Satani yarahatsindiwe by'intangarugero yarahatsindiwe byuzuye Satani yaratsinzwe byuzuye yatsindiwe hehe ku musaraba ubwo ngo ijambo ry'umusaraba rero uyu ni Pawulo ubivuga Pawulo yahishuriwe umusaraba icyo ari cyo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu niho tugiye ku kindi gipande noneho ngo ariko kuri twebwe abakizwa aleluya amen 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 kuri twebwe ariko kuri twebwe si kuri bose no si kuri bane bagiseseka ni kuri twebwe abakizwa si ku bantu bari mu isoko gusa gutya si ku bantu bagenda mu muhanda kutabirukanka kuri twebwe bande abakizwa abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ubugingo bwabo kuri twebwe rero abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza amina kuri twebwe rero abemeye Yesu kuri twebwe bari inyuma ya Yesu amina kuri twebwe bakiriye Yesu mu bugingo tukaba tumugendana we kuri twebwe twamenye ibanga ry'umusaraba amina
kuri twebwe twamenye ijambo ry'umusaraba amina kuri twebwe bakijijwe kuri twebwe bamenye agaciro k'amaraso ya Yesu amina kuri twebwe bamwemeye kuri twebwe bafite Yesu nk'umwami n'umukiza kuri twebwe bamenye Yesu nk'Imana amina kuri twebwe abamwemeye kuri twebwe rero abakizwa Nichi, imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana. Yesu aravuzwe twumva dufite imbaraga. Uzuri imbaraga. Ndiyo bivuze ko wacunguwe. Impamvu zatugira imbaraga n'izi. Nuko nita wibuka ko twabatuwe, twacunguwe, twagize inshungu, twabonye umukiza. Yesu yakemuye ikibazo cyacu. Kuri twebwe abakizwa, kuri twebwe abakijwe n'amaraso ya Yesu. Bikorewe hehe? Ku musaraba. Kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana. Imbaraga n'imbaraga yuzu musaraba twumva imbaraga muri twe yuzu musaraba ibigeregezo ducamo muri iminsi twumva ntacyo bivuze yuvuze umusaraba twibuka ko dufite iwacu turi kujya yuzu musaraba twumva ibibazo turimo gucamo hano ku isi twabikandagira tugatambuka kuko dufite imbaraga ziva ku musaraba imbaraga z'Imana ziri hejuru ya byose umusaraba udusiribanga ibindi yuvuze umusaraba dusiribanga ibibazo imbaraga z'Imana zisiribanga imbaraga z'umwijima imbaraga z'umusaraba imbaraga z'Imana iyo tuvuze umusaraba abademoni barahunga mu izina rya Yesu ariko kuri twebwe abakizwa ijambo ry'umusaraba kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana zidukoreraho dukomeye imbaraga zidukoresha ntabwo tuba dufite ubwoba twumva dukomeye tuba dufite imbaraga dukomezwa n'iki n'ijambo ry'umusaraba ijambo ry'umusaraba kuri twebwe abakizwa imbaraga dufite ijambo ridukomeza andi magambo ashobora kuduca intege andi magambo yakwigana hirya no hino andi magambo yakubuza amahoro andi magambo yagutesha umutwe ariko ijambo ry'umusaraba n'imbaraga z'Imana twumva imbaraga iyo tuvuze ijambo ry'iki ry'umusaraba amina ijambo ry'umusaraba bene data muri ngendane aho muri hose bugenewe ijambo ry'iki ry'umusaraba umusaraba wande wa Yesu n'imbaraga zacu musaraba wa Yesu imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe ziduha ibyiringiro ntabwo badufite turakomeye kuko imbere yacu ari heza kuko hari ibyakemutse aho tujya ni heza ku musaraba aho tujya ni heza kubw'iki musaraba wande wa Yesu amina iri jambo ni ryiza kandi iri jambo rirakomeye Yesu shimwe imbaraga z'Imana nahakunze cyane kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana ntabwo ari imbaraga zacu ntabwo ari imbaraga zacu zidukoresha oya n'imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zituma tuyikorera ijambo ry'umusaraba imbaraga z'Imana zituma tuyivugira imbaraga z'Imana ziduha ibyiringiro imbaraga z'Imana ziduha kurindwa imbaraga z'Imana zidukiza imbaraga z'Imana wazivuga gute imbaraga z'Imana wazivuga gute ijambo ry'umusaraba warivuga imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana Imana yacu ifite imbaraga ijambo ry'umusaraba Imana yacu ifite imbaraga ijambo Imana irakomeye imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zituyobora imbaraga z'Imana zidukikije imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana ziri hejuru ya byose Imana iri hejuru ya byose imbaraga zayo ziri hejuru ya byose ububasha bw'Imana buri hejuru y'ububasha bwose ijambo ry'umusaraba Imana kuri twebwe abakizwa Imana ishimwe abandi bafite uko bashaka abandi ntibashaka baryite ubupfu ntibashaka ariko twebwe abakizwa ijambo ry'umusaraba ni iki imbaraga z'Imana reka dusenge Imana turagushima Turashima imbaraga zawe. Warakoze Yesu. Turagushima. Warakoze cyane. Yesu turagushima. Ko wemeye kutwitangira ku musaraba. Kamena amaraso yawe tukabona ubugingo. Ukababara tukababarirwa. Byose warabirangije ku musaraba. Ijambo ry'umusaraba riduha imbaraga. Ijambo ry'umusaraba riduha gukomera. Ijambo ry'umusaraba riduha gutinyuka.
ijambo ry'umusaraba riduha guhagarara dushikamye ijambo ry'umusaraba riduha gukomera mu byo twizera ijambo ry'umusaraba riduha gukomera mu byo twiringira kubera ko ibyiringiro byacu ni bitadukoza isoni aho tujya ni heza aho tujya ni heza mbere yacu ni heza kubera ko warangije byose ku musaraba gushimira ijambo ryiza rero tubwiye cyongeye kutwongeramo imbaraga ibi niba bije kudukomeza niba bije kutwongeramo imbaraga niba bije kutwereka ko twahisemo neza ushimwe Yesu kubwira ijambo ushimwe ko bazaryumva bakaziyongeramo imbaraga bagakunda umusaraba kandi bakagenda bakawugeraho bakaruhuka ku musaraba turaruhuka ku musaraba tubona amahoro ku musaraba tuhabonera byose ku musaraba tuhabona imigisha ku musaraba hari byose warakoze Yesu umusaraba warangije byose imibabaro yacu intimba zacu uburwayi byose ku musaraba byararangiye warakoze ibiturwanya ibiduhiga ku musaraba byataye agaciro warakoze Yesu warakoze kwemera kujyaho ntabwo byari byoroshye Yesu ntabwo byari byoroshye kujya ku musaraba ariko byari bikwiriye warakoze warakoze Yesu kwakoze igikwiriye nubwo cyari gikomeye nubwo cyari kiruhije warakoze warakoze Yesu twongere tuvuge ngo warakoze warakoze kwemera kujya ku musaraba warakoze kwemera kurangiza byose warakoze kuturwanirira warakoze gutsinda warakoze Yesu hari ya satani yaratsinzwe ni nayo mpamvu azahora atsinzwe igihe cyose uko imbaraga zo ku musaraba ziramutsinda Yesu warakoze urakoze kubwira ijambo reka rigire ububasha mu bazaryumva reka rigire ubushobozi mwami reka rigire aho rikomeza abantu bikomeze ku musaraba abantu bikomeze kuri Yesu kuko niho honyine hakomeye niho ku rutare ahandi hose ni umusenyi Yesu warakoze kuduha kubaka ku rutare ariko wowe Yesu icyubahiro ni cyawe urakoze kubwira ijambo ryiza rero uduhaye urakoze kongeye kutwongeramo imbaraga urakoze kongeye kudukomeza kugira ngo dukomere kandi dukore iby'ubutwari ngabazi imana bazakomera kandi bakore iby'ubutwari icyama mu gihe cya none bakuzi Yesu icyama ngo bakomere kandi bakore iby'ubutwari mu gihe nk'iki iki ni igihe cyo gukora iby'ubutwari mu bantu bose aho bari ku isi hose iki ni cyo gihe cyo gukora iby'ubutwari urakoze Imana ngaho ijambo ryawe rigende rigere kuri benshi kandi ribaye gukora iby'ubutwari abantu bose bishingize ku musaraba kuko kuri twebwe abakizwa imbaraga z'Imana abantu bose bumva iryo banga bakenera izo mbaraga kuko nizo zitubashisha muri uru rugendo urakoze duciye bugufi tuguhaye icyubahiro cyawe cyose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Imana ibahe imigisha bene data amina mu izina rya Yesu amen.